Abagabo munkurikiye mwari muzi ijambo kuzunguza aho ryavuye. Bana baraje mubwira ati se shangazi nagiye kuzunguza ibiki? Kuzunguza nyine kwaje kwa pura kwa agira rye uko akoza ku ruhande akoza hirya amavangigo yimena nzi neza ko nta mugabo utazi kuzunguza impande zingahe enye z'igihugu zose kazigeraho nta numwe utazizi. Duka kajyashiramo akajya bikora agatetera ukuboko gukoza hirya gukoza hino yewana nyirauje agiye kumva yumva noneho ibintu biragenda byisuka nyine amavangingo ukumbuka dogatetera akozamo imbere akozamo inyuma tetera tanajyamo neza aritinya nyine afite ubwoba. Nyiriwe neza rero ndabasuhuje nizere ko meze neza nanjye meze neza shangazi wanyu nagarutse. Uyu munsi rero mbazaniye inyigisho iryoshye kandi ireba abagore ireba n'abagabo muri rusange. Uyu munsi abagabo munega amatwi cyane ni mwebwe ubundi bajya bavuga ngo birenge ni wowe ubwirwa nawe rero umugabo ni wowe ubwirwa. Abagabo munkurikiye mwari muzi ijambo kuzunguza aho ryavuye. Bana baraje mubwira ati se shangazi nagiye kuzunguza ibiki? Kuzunguza nyine kwaje kwa pura kwa None uyu munsi mwana muzi ahantu byavuye naho muzi ariko uyu munsi mutega ugutwi kandi mume n'amaso yewada ubu ndaje kubabwira ibyo jambo ryavuye. Muri make rero muri rusange njye naragiye ndabisoma rwose umva nabikuye ahantu ubwanjye n'ubundi kubyibuka nkasika ngatembagara bagize gutya ndi mu nyigisho zanjye ndi mu bitabo byahanjye banguye kuri iyo nkuru tavuga iyi izaba ari iy'icyumweru izaba ari itangira icyumweru kuko uyu munsi ni kuwa mbere ni inkuru itangira icyumweru sasa. Nicaye ndi mu nyurabwenge zanjye ndimo gusoma ibitabo byanyu ngo ndebe ikintu noneho nzabigisha nzabunguraho ubwenge nanjye nungutse ubwenge mbenguye kuri iyo nkuru. Rimwe gutya hari umugabo wari ufite umugore noneho umugabo yarasekeje gusa umugore aratsitse. Umugabo ngo akajya akora igikorwa nyine cy'imibonano mpuzabitsina ariko ntabikore neza agakora byawe ninjye mbabwira nyine agateza akajagari. Rimwe umugore arakomeza arapfanirana buraje bwate kagira inkuru rero no munwa wakoze ibara nanjye ndazizajya ko nanjye nago nagace kandi akabonye uyu munsi. Umugore akomeza arapfanirana bari bafite umukozi benshi mu bitaba akadogo yewana umukozi mwiza ugaragara wibogare tujya twita ngo namabogare bwati shangaze none bana yagiye umunsi. Rimwe umugabo arabikora akora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina we yumvaga yabikoze rwose binameze neza arigira mu kazi. Umugore ntamwereka n'umutima mubi ntamwereka ko ari n'ikibazo bafitanye. Ariko buriya nasanze nyine hari urukundo tu. Umugore ariyicariye ari kwifatira icyayi muri salo yicariye kadogo agenda amuca imbere hako yari kadogo nyine nawe ureba ukumva pe. Rimwe arangije yigira inama n'agatariko aba bagabo bose ubu ni bamwera wagerageza hariya ko nta itinya itarungurutse nkareba aricaye ariko akajya arobesha kadogo nakifata ko yaramutinyaga ko yari nyirabuja. Arangije amusukisha icyayi amaze kumusukira icyayi mabuja akimena abishaka narasetse guta akimena abishaka ono hari ukuntu kadogo ahitaza akagwanagura mabuja pole n'ukuri nago nabishakaga sorry mbese hari nakoresha umukozi ye wantu zibo n'utwongereza akajya tuvaga aho nanyeca hako kwifata nyine. Rimwe noneho abaragiye uko ari gukora kuri mabuja amuhanagura amubwira ati rwose mabuja mbabarira sorry nago nabishakaga nago nabikora ndakubaha urabizi ndagukunda rwose mabuja wanjye mpemba neza. Abarigende yafite n'impamya arimo atengura ati mana none waranyirukana
aragenda mabuja nyine we yari afite icyo ashaka agenda akuramo ka kenda yambarira akenda ko guhindura kameze nk'ako kurarana nangije aza muri sara ariyicarira urayumva ariko ntago muri kubyiyumvisha kuko muri kubyiyumvisha mwahita mwumva ikintu nshatse kuvuga nangije amuhamagara Kado ndati wiwi bari hano nkubwira ati rwose mabuja yatuze Kadogo noneho cyasikeje Kadogo yaturutse muri hanze azavuga mabuja rwose ntunyirukane rwose araza aramubwira ati mabuja rwose mbabare nakubwiye ngo oya ninde wakubwiye ko ngiye kukwirukana bose ngiye kukongeza biriya byaro umwako atagati maze Kadogo nawe urandara akantu k'urukundo kari kabakase mabuja ko ndeba wambaye gutya ndati se bitwaye iki si wanjye none se mabuja ibyenda none se oya ntacyo bitwaye iki se turi babiri twenyine dufosinga yewana mabuja nyine ikintu yakoze namwe muri kubyumva yise afata Akadogo aramwiyegereza mwiyegereje mwana nawe ati saho warunkuye ye nanjye imyaka yose nari maze nkukumbura yewana muri make ubundi ndimo kuganisha ahantu gukubita muri make gukubita ahantu hatatu yewana ahantu byavuye Kadogo rero kubera ko yari afite n'ubwoba mabuja baramwiyegereje umva mabuja yari yabishatse yewana amaze imisi amwiyenzaho amureba umwana nawe ati reka nze nkwerekesha yari ibogari giye kuntu nabisomye nabonye yari umusore mwiza w'ibogari bonsa bure hari ukuntu nyine uvuga ati reka nigira ariya wakabashinzwe gukingura igipangu koza imodoka gukora isuku aho ngaho akadasimbwa ibintu byo kujya mu gikoni tu yewana mwana ati nanjye saho nkuye nari kureba agashana nicyo kibono kiza niyo ndoro yawe nkumva yewana narabisomye cyakora namaze nk'imisi 2 ndyamye ndi gutekereza kuri iki kintu ndavuga nti inkuru ntayibabwiye zero nabo nayiriye ndetse ifite n'amatwi n'amabigi yikoreye Kadogo rero arangije atereka nze nkuvugurure ariko mu kuvugurura mu gukora ibyo bintu yari afite ubwoba mu kugira ubwoba aho naho ukuntu yicaye muri salo wise ufata Kadogo wawe wamurusa n'umukobwa ati nagukundaga n'undi narakuze buranakwiyenzaho nabo munamwe murabizi nyine umugore washatse imibonano mpuzabitsina cyangwa se umugore washatse umugabo yamutinya uko nabameze yewana Kadogo nta kindi yakoze yese amufata nyine barabikora noneho kubera ko Kadogo yari afite ubwoba ari gutitira bagari sizi ahantu yigeze no gukura kandi gakuru ngo hari umugore nyine umuhungu nawe yari umuhungu ngo bari gukora imibonano mpuzabitsina noneho ngo yarangiza bese ni nkaho bijyanye ngo umugore akajya ngo umukecuru akajya amubwira ngo jya utitira ariko ngo jya utitira ubwo nyine gutitira nawe urabyumva hari ukuzunguza cyangwa se sinzi ukuntu yaramubwiraga ngo najya atitiramo ntubizi ryarangije batitiramo akajya utitira ariko ngo jya utitira mwana wawe waze rero watitiye nuko kubera rero Kadogo we yari arimo afite ubwoba ngo yajya bikora afite ubwoba afite impamanye avuga ati ariko ni mabuja yewana uko agira gutyo niho haje kuva kuzunguza noneho nyirabuja agiye kumva yumva ahubwo Kadogo arimo gukora ibintu bitandukanye n'ibyo umugabo yajyaga akora Kadogo akajya ashyiramo akajya bikora agatitira ukuboko gukoza hirya gukoza hino yewana nyirabuja agiye kumva yumva noneho ibintu biragenda byisuka nyine amavangingo uko Kadogo atitira akozamo imbere akozamo inyuma atitira atanajyamo neza aritinya nyine afite ubwoba niho havuye ijambo ryo gukubita urumva ko nyirabuja urumva uko Kadogo yari amashyiramo gutya atitira kubita ku ruhande cyane hejuru amavangingo yaraje nyabuja ahubwo biramucangira avuga ati se burya bwose iyo bakubise tise buryo bwose iyo bakubise nibwo byemera ni nabwo biryoha se yewe data we umwana barateteye yewe arateteye sinakubwira n'ubwoba bwishi
uko akubita nyine niho havuye kuzunguza kubera ko yareba nawe ukuboko kurwaye susumira uburyo gufata ikintu yo gufasha ikintu kugira gutya kukagira gutya ukajibona nyine ntago kugifasha nawe rero yararimo atitiramo agira rya uko akoza ku ruhande akoza hirya muvangigo yimena ati burya bwose iyo batitiye biremera iyo bazunguje niko bigenda biranaryoha niho havuye rero ijambo ryo kuzunguza niho havuye ijambo niho hanavuye kari akantu ngo ko gutitira urumva kuko yabikoze n'undi atitira ari gutengurwa afite ubwoba ariko biremera ko yabikoze mbese ni nacyo ahari naho ako kantu kavuye namwe abagabo nzi neza abagabo murabizi kenshi turabivungana bikeshi ndabibigisha nzi neza ko nta mugabo utazi kuzunguza impande zingahe enye z'igihugu zose kazigeraho nta numwe utazizi ariko ni hariya byavuye kuri uriya mu kadogo wabikoze afite ubwoba akazunguza agatitira inkuru yanjye rero ubwo se iyi nkuru niyo wayiteze amatwi ukayikurikira niba wayirebye uburyo nanjye ubwanjye nari imeze wahuri umeze gute ese ubu ngubu inkuru mbahaye ntabwo ibaryoheye uramutse se ukoze subscribe ari icyo byagutwara ukankurira share rwose nshuti zanjye ko mbona naragiye kubashakira utuntu tw'ubwenge turyoheye amatwi hari icyo bibatwaye murakoze rero nari ndabakunda nizere ko nawe nkunda ciao